Hey, iyi ndaya uyu mugore wananiwe ingo kino barukore dukora nanjye mbamo ninga ko kundi nyine natangiye ndi doctor abantu bakajya nguri docteur mu biki w'ubuzima bwanjye sinivuye nkakira none byaje kurangira mbaye docteur icyo wita nicyo witanye ni wita kabwa bizarangira ukabwa ariko se ndashaka undi mugabo mufite umusenyera mind your business I have my happy kintu sinzi impamvu mutandeka ibya mbere mwagize amahirwe ndabibereka ibya kabiri rero bizabonwa cyangwa se byabonywe uyu mugore umaze gusenya ku bagabo bageze kuri babiri ubaka kanya akafite umugabo w'umunyamahanga umugabo akakanya batuye mu gihugu cy'Ububirigi uyu mugore ni ntangira muvuga afite kwishongora banza unyumvire nawe ubundi umbwire ukimara kumva bino bintu uyu muntu ni murokore ntukomanze ntumbajije amakuru ntumbajije aho nege yo ntagira jihad ubundi kari kambayeho kabisa so nise ko ntari kubona comment yewe icyo mbona sinababwiye ukimara kumwumva mumbare mumbwiza ukuri ngewe mu myaka yanjye yakera nari umurokore my friend na nisambana n'abarokore ndabazi ikirokore ndakizukuru cyari kimeze we bakavuga ngo abarokore none harahageze nawe amera nk'uwikuyemo ahita yigaruramo ko nawe zikatariwe yakoze reka cyese nimba Imana yarahinduye nayo guhindura system y'abana b'abantu turahinduka ariko Imana yo ntigihinduka ntabwo ari byo twahoraga turiba mu nsengero mu magambo twavugaga ibyo bintu sitwe twabyivugiraga Imana itagihinduka twe duhora duhindagurika none Imana y'abiki gihe yarahindutse abarokore b'iyi minsi cyangwa se abakristo b'iyi minsi ukurikije uko ubona n'abakera ubona ukuntu bifata ubona ukuntu bagenda iterambere ryarabaganjije tuvuge se ko Imana ibishyigikira ibyemera usanga umurokore w'iyi minsi akuramo induka byumva ko byumva rwose agasambana agahita yica umwana ugasanga umurokore w'iyi minsi ingendo yarahindutse ugasanga umurokore w'iyi minsi ugasanga amatwi yarapfumaguye mukoroga arisize umubiri arahindagura kugeza ubwo noneho umuntu yitwa umurokore yarahakanye kari n'umuhungu yarigize umukobwa yarahakanye kari umukobwa yarigize umugabo nkibaza impamvu uyu muntu bita uvuge koko Aline Gahongayire ntabwo ari mubi gusa ari n'ibyiza agenda akora byinshi ndibuze kubereka ariko mu muzandengo y'uyu munsi reka twicazemo uyu mugore bita Aline Gahongayire uyu mugore uretse gutandukana n'umugabo we uyu mugore mu minsi ishize nawe arabyitangije anga ko yaje kongera agashaka umugabo aka kanya rero uyu mugore mbere yuko tubuganiraho reka mbanze nkibutse ikintu gikomeye cyane kandi kitagoye kanda aho hasi yanditse subscribe kugira ngo ujye wumva impuzandengo yacu umunsi ku wundi kanda aho hasi ubundi dukomeze subscribe kitagora kuki ufite umunebwe oya hakande mubyeyi hakande nyakubahwa korera kwiyubahisha ukore subscribe like comment nabyo bikenewe kugira ngo ibiganiro byacu birusheho kwaguka ikindi kiganiro cyacu impuzandengo kabisa nanjye nitwa PAC kuri microphone z'Imvura TV Sibomana na Tole Peace ndabakunda cyane sasa mu mpuzandengo yacu twishajemo umuntu bita Aline Gahongayire ni nyuma yaho akoze live zigiye zitandukanye ariko live y'uyu munsi yari iri mu bwiyemezi bw'ishyari ndetse no kwishongora n'ubwirasi aho uyu mugore no kuvuga neza atabishoboye asigaye avuga nabi ubukire nukwirya nugutera imbere ishoro nyinshi ngiye kintu nabibonyemo umugabo batandukanye ameze nk'umwishongora nk'umuntu wabonye undi mugabo akamera nk'umwishongora nyine agaragaza ko arenze akabizana ku mihanda kugira ngo abinyuzeho natwe tukabizamo bikarangira tuguye mu makosa yabo cyangwa mu bwirasi bwabo unyuro zabo uyu mugore nge mpamya neza ko kuba ari umurokore atari byo nubwo avuze ko ari umurokore nge ndabihamya si byo uherutse kurwara kanseri akaza kugira ubuntu akayikina mbarakize simbizi we nabonye title abivuga ngo Aline Gahongayire mu kurwara kanseri iki n'iki ni titre yiwe yikoreye uyu mugore ufite kwirata ufite kwishongora ufite utugambo twishi ufite ubugome mu mutima ariko akiyerurutsa anyuza ubugome bwiwe mu kugira neza agira neza abantu ariko nabwo abikeshamo inyungu agenda abona Aline Gahongayire ubwe yivugiye ko ari umurokore nanjye nkarutse nkubaza wowe iyo ureba ubona ari umurokore imyambarire imyitwarire ingendo ye uko akora isi yiberamo iyo ureba ubona ari umurokore mu kanya gataravuze ngo jihadi ndamushimira ngo ntagira jihadi bari banyisha umukristo nyawe cyangwa umurokore muzima aravuga ngo iyo ntagira Imana iyi Imana itafasha
nari mpuye n'ibibazo bikomeye cyane, ariko ngiyo ntagira jihad bavuga ko ari umutinganyi. Jihad nawe wiyemere ko ari ndaya kuri social media ukavuga ngo utagira uwo muntu uri umurokore kabisa, uri umukristo muzima wemera Imana uza ukaririmba. Cyakoze ikintu maze kubona cyo Imana ishobora kuba yarahinduye system, uburyo yashakaga ko umwana w'umuntu agenda barokore bitwara, abantu bayigana bitwara, ndabona bishobora kuba byahindutse. Nakuba inshuti n'abatinganyi wanabawe ukaba ukorera Imana. Nsinzi nyine ubwo gusa nyine ariko mbifata ntago iyo ngiye ariyo Mana nemera, kuko Imana ni nyinshi. Nako ndabeshya, Imana ni imwe ariwe n'utumana twishi. Rero hari abantu usanga bifitiye utumana twabo, ugasanga nk'ubu muri iyi minsi nabigarukaho, ibitaramo tubona, isenyero tubona, buryo amakora tuyabona, abavuga ubutumwa tureba, buri kintu cyacyo cyose ubona cyarahinduye system, ubona ibintu byose byarabaye iterambere nibigezweho. Hari indirimbo nakoze ivuga ngo Yesu ni mumwemera, mwabonye wa viziyo byana nibigezweho. Sasa rero kanyikumvisheho gato. Timotheo wa kabiri ibice byaho ni bitatu, usome neza Bibiliya nubwo bamwe bayifashe nk'ikayi bayigendana nk'ibitabo bisanzwe. Njya mbona no mu nsengero nyinshi ibintu byarahindutse, ngo ni viziyo. Ibyo ni ibiki mu bakozi b'Imana? Viziyo no. Kera mama yambwiye ko imperuka ijya gusa, ko nzabona byinshi by'urukozasoni, benshi banatuka Imana y'abaremye. Ibimenyetso yambwiye byose byinshi byamaze gucaho, ibindi birasohora nkabibona, nabona ko ari ibya nyuma. Umubyeyi aratema umwana yibarutse, umwana akanika nyina ye babawe. Iby'intumwa zavuze muri Bibiliya byinshi byamaze gucaho, n'icyubahiro cya Data wacu wo mu ijuru ab'isi barakinyaze. Umuntu ntacyubaha Imana yamuremye, ayirutisha sebuja ye koko. Iyaba mwabimenyaga mwese yuko Imana ariyo nkuru, ari nayo murengezi wa twese, mukihana ibyo gukora. Na Yesu ni bamwemera, badukanye uwabizi. Kuki muri kwibagirwa mw'abantu, kuki muri kwibagirwa mw'abantu? Mujyana n'ibigezweho, mujyana n'ibigezweho. Uyu Aline Gahongayire witwikiriye ishusho yo gufasha abantu bafite ubumuga. Uyu Aline Gahongayire nibyo pe ni byiza, kuko afite uburyo akorana n'abantu bagiye batandukanye bashaka gufasha, bagafasha abantu bafite ubumuga. Rwose nanjye ndabimushimira, nagiye mbibona kenshi cyane. Hari uwo bita Ananias, ni inshuti yanjye, nagiye mukoresha ibiganiro byinshi cyane, mwaramubonye turi kumwe, mwabonye uriya mutipe Ananias ajyayo bakamwakira muri studio za Omega, nimba ari iki sinibuka neza. Uyu Aline Gahongayire hari imirimo myiza akora, mu by'ukuri wareba ukabona ni imirimo yamujyana ku Mana, ukabona ni imirimo yamufasha. Ariko yaje kuri social media kuvuga, ugahita ubona ubugira neza bwiwe bumeze nka bwa bundi nyine bugonda intwari jose. Uyu mudamu afite uburyo afasha abantu, afite uburyo ki abantu bafite ubumuga bamwiyumvamo. None mu kumwiyumvamo kibitera nta kindi, ababera umuvugizi, kabakira inkunga, bakabona amagare, bakabona imbago, bakabona isimburagingo, bakabona amafaranga, bakabona ibyo kurya, imishinga ikabarihirira bakiga. Mu by'ukuri cyane igikorwa cyiza Imana izakwibukiraho. Ikindi nanone, kuba wowe uri umuntu uri mu gisata cy'iyobokamana, nibyo ni na byiza cyane, Imana yagwa n'umugisha. Ariko uburyo byitwaramo, uburyo bikoramo, uburyo uyu mudamu agendamo, uburyo ingendo y'ubona ivuna abantu benshi cyane, kwishongora kwishe. Nimba warashatse undi mugabo ntacyo bitwaye,
ubundi kera wajya gusanga umugore, ubundi kera habaga abapfakazi none ubu nta bapfakazi bakibaho, keretse bamwe nyine bagerageza bakaba inyangamugayo cyane. Icyatumaga umuntu w'umupfakazi ni uko umugabo yapfaga, umugore agategereza akiberaho, akazategereza gusaza nawe, naho undi mugabo umwinjiriye nta wundi mugabo ashatse. Umugore yatandukanaga n'umugabo bagonga agategereza umugabo atazagaruka, umugore akagenda akibera isugi. Ibyo bintu rwose akanabyirengagiza. None abubu uwo ni nawe muntu Imana yakundaga, aravuga ati okay, warifashe nta kundi nta kibazo. None ubu ngubu umuntu asigara asenya cyangwa agakora divorce, avuga ati nyagasani ndakwinginze ibi bintu bya divorce bicemo kugira ngo bize kurangira uriya muntu twibandiye. Nta misi ngahishira umuntu ukoze divorce adesabana n'undi. Mwabibonye se? Ubwire beshi hera kuri uyu Aline Gahongayire. Hano kero umugabo ahita yishakira undi. Yabivuze ati ngewe abari kunega iminsi umugabo ko mufite murashaka iki? Mubaza ngo nishaka umugabo ndamufite. Hari uwamubwiye ati se ni umuzungu ni cyahita mubwira nabi cyane anamushihura. Nibyo navuze, uyu mudamu afite imvuga ari gukoresha zitari nziza pe. Umuntu w'umumama wemera dukunda gukora ibikorwa byiza, ariko no mu mvugo uhindura imvugo. Sasa impamvu natangiye mvuga ko uyu mugore ari indaya, nuko bivugwa ko n'umugabo wabana nawe ubwe badahuza kubera uburyo ngo agenda mu bandi bagabo abasitari bagenzi. Impamvu navuze ko uyu mugore ari indaya, uburyo ki afiringa abajihadi, uburyo ki ubona yemera abantu b'abasitari ariko bari mu gisata kibi uraya. Nimba umuntu avuze ngo ngende indaya kuri social media ukavuga ngo yarakugize, uri iki se wowe? Ndabizi mukanya muraza kuntera amabuye, kanya muraza kumbwira nabi ngo ndi kuvuga umugore wanyu nabi. Ntabwo ari umugore wanyu, umugore w'abagabo batatu. Bivuga ko Aline Gahongayire yabanye n'umugabo wa mbere bagatandukana batasezeranye, umugabo wa kabiri niwe twabashije kumenya baje gutandukana, ubu ngo afite uwa gatatu ari gutangaza. Amakuru avuga kuri imihanda, nababwiye ko ngewe mu muzandengo nzajya afata akantu ku kandi tukagereranya tukareba. Niyo mpamvu raka twinjiye mu kanya ko kugereranya uburokore bwa Aline Gahongayire ubupagani bwa DJ Jihadi bwa Jihadi. Aba bantu bombi yubareba batandukanye ute? Muri abo bombi se umurokore ninde, umupagani ninde? Ari Jihadi araza akavuga abantu mu cyubahiro ndetse n'icyamfura cyishe. Ari uyu Aline Gahongayire araza akavuga abantu mu kwiyoberanya ariko ukabona nta kinyafura nta no kubaha birimo habe na gato. Ngira ngo nawe byandika muri comment. Sasa uyu mudamu Aline Gahongayire bivugwa ko yararwaye kanseri kaza gukira, ntituzi imbarakize, ariko yabigarutse avuga ko abantu bajya bavuga ko arwaye kanseri cyangwa arwaye kanseri ariko batabizi, baba bivugira ibyabo. Kadusaba Imana imurinde, mufashe mugire neza, igerageza no kumusanga imuhindire yongera kugaruka mu nzira nzima. Ajya akora amakonseri, ajya aririmbira abantu bamwiyumvamo babona ari umudamu ufite icyubahiro kandi koko wasizwe amavuta, ariko ubu ngubu simba beshya amavuta ye yaramenetse yose. Nitwa PAC Sibomana Anatole PC, hano ni Kumvira TV. Reka ngushimire wahisemo neza cyane kabisa. Imana iguhe amahoro n'imigisha, muze tujye gusenga. Amen.